nyine nibura niyo cyaba ikinyoma gihuye n'abantu benshi, ariko kikaba kigambiriye kuzamura uburyo buri positif, ku buryo buriya abantu bashobora guhimba ikinyoma cyiza. Njye niko navuga, ikinyoma cyiza kikubaka sosiyete. Icyo rero ngo nicyo gihinduka ukuri. Ese Bibiliya ibyo bintu bivugaho iki koko, nimba nta kuri kubaho, ukuri ari ikinyoma gihuye n'abantu benshi? Muri ya mategeko habamo se ko bavuga ngo habamo hariya ntukabeshye, ntukagire ute? Ntuzabeshye. Ntuzabeshye. Ariko biriya by'amategeko, amategeko, nk'uko twagiye tubibona no mu biganiro byatambutse, usanga na n'ubu ngubu hari abantu benshi biriya batayumvaho kimwe, cyane cyane yuko hari n'iyo ugiye kubireba usanga nayo hari imirongo nayo muri yo igenda ihinyuzanya, igenda mbese ihinyuzanya Ivuguruzanya. Ivuguruzanya. Yego. Ihinyuzanya, ivuguruzanya. Naho iyo uyisomye neza hari aho usanga hari aho bivuguruzanya, niyo mpamvu hari abatayumvaho.